yaba yarashaka uguriro 10 akaguriro 5 cyangwa ibiro 2 kubera ubushobozi buke kubera ibintu byahenze cyane amavuta sukari amasabune imiceri ni hafi ya byose no izingaruka ubona umwanya umaze hano niba ubona ntagaruka abantu banze kwinjira kohera kuhari niba ubona nta muntu winjira turi mu matariki ya mbere y'ukwezi ni ikibazo nkuvuga ngo ingaruka zihari zirahari yuko igishoro cyanjye ucyabaye igiki byifitewe nuko narangu niyo nashobora kurangura amakarita 10 y'amavuta ubu ndarangura 3 njye naguraga imifuka 10 y'isukari ni 3 kuko nubwo ngo iyo ureba ikintu kivuye ku 40 kikajya ku 60 na ibindi kikava ku 27 kikagera 50 na urabyumva kuko ntagaruka ngo nacuruje ni kuba kabiri mu mafaranga uvuye franga niya yandi yanyungu niya yindi niyo ari cyagicari nafataga ku isukari nicyo nta gihinduka ariko abakiriya bo baragabanuka abacuruzi rero nabo urumva ko harimo imbogamizi hanyuma twavuga tuti twitege iki nko mu kwezi gutaha cyangwa se amaherezo y'irizamuka ry'ibiciro yo nayaye turashingira ku byo impuguke n'abashinzwe gushyiraho za politiki zijyanye no kubungabunga agaciro k'ifaranga bayivugaho kuri uyu wa kane BNR izagaragaza ishusho muri rusange ariko mu by'ukuri icyo twita ibiciro n'ihizamuka ry'ibiciro mu buryo rusange ubona yuko uko umwaka ugenda uza wiyongera bigaragara yuko ibiciro bizakomeza kuzamuka uyu mwaka ni kugeza mu mwaka wa 2021 uyu mwaka wa 2022 Banki Nkuru y'u Rwanda Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi impuguke za IMF zaje hano mu Rwanda bose bagaragaza yuko ibiciro mu Rwanda nkuko bizazamuka n'ahandi ku isi bizazamuka bigashobora ko byarenga 8%. Iryo zamuka rero ry'ibiciro mu by'ukuri turaryiteze ko mu mpera z'umwaka tubara uburyo mpuzandengo ubwo uyu mwaka wa 2022 ibiciro bizaba byatumbagiye cyane ari nayo mpamvu hagomba gushyiraho za politiki zitandukanye zibungabunga agaciro k'ifaranga ariko zinorohereza umuguzi kugira ngo ingaruka zitumbagira ry'ibiciro ku isi zitagenda zimugiraho ingaruka mu buryo bumwe cyangwa zimuremerera urakoze cyane masantura wadusesenguriraga ibijyanye n'iyi raporo y'ikigo cy'abarushamibare ku bijyanye n'izamuka ry'ibiciro muri ukwezi kwa kane bakunzi bacu hano yacu kuri Ganza ndetse na cano kuri tsinda twongeye kubasohoza aho muri hose abari mu Rwanda tubahaye mwiriwe mukomere cyane kandi tubashimira uburyo mukurikira ibiganiro byacu mu bibazo byose mba mufite byinshi ndabizi ko bitaba biboroheye megabyte zihenze mana hori henze ariko mukikoranya mukavuga mutireka dushaka naho turi hose tumenye icyo ukuri Ganza na Mwizerwa Silva batangaje mukomere kandi mukomeze musaranganya uko ubwo butumwa mu bugeze no kubandi kuko no butumwa ko kwifasha mu kwibohoza ibibazo dufite byose twaje rero reka two kwibagirwa n'abantu bari hanze y'igihugu mwese tubasuhuze abari muri Afrika mu Burayi Australia ndetse na Amerika na za Canada mwese tubasohoze mukomere. None rero turaganira ibintu bisanzwe turakora ubusesenguzi ariko nyine ni ikintu ahanini urabona mu Rwanda tumaze iminsi tutaka turira benshi bati muri abasazi ndi bati mwarapfuye byararangiye abandi bati bariya n'abarwaye mu mutwe bamwe bagafungwa abandi bakaburirwa irengero abandi bakagira gute bakajyanwa indera gutyo kubera iki kubera kuvuga ukuri ariko ndatekereza ku isaha noneho aha uko ntekereza nuko ndi kumva mu mitwe y'abantu ibintu bimeze na bamwe batwitaga abasaze cyangwa barwaye mu mutwa uyu munsi nabo baraza gusara ahubwo bo kuko batakwijyana indera cyangwa batajyana umuntu indera batagira gute sinza aho bizaberekeza hari abadusekaga kubera ko babaga ari abagwiza tunga cyangwa watunze nabo turaza iyi minsi ahanini nabo iraza kubasaza uko iminsi imeze ngira ngo iyi minsi uko imeze mu Rwanda uko ibihe tugezemo
ntawe bitari bukubite hasi nta no bitari bukoreho gira ngo niba mubireba murabibona ukuntu ibintu bimeze mu Rwanda ndababwira ngo tugeze amwe bita muri baharamba murahazi ni hahandi umwana rira nyina ntiyumve kandi twagiye tubabwira kera kenshi tubabwira tuti ibi bintu bizadusiga ahabi harabo bitazakoraho ariko ndababwiza ukuri hari nabo ibibazo tugiye kwinjiramo mu Rwanda ukurikije uko bimeze hazacuwambaye n'imbaraga z'Imana aharumenya ari byanzara gahiri n'agahinda bajyaga baseka ngo magayane n'umusazi yahanuye ntekereza ko ari byo bihe koko tugiye kujyamo bikomeye cyane ariko ibihe bikomeye harabo bisiga iheruheru hari n'abasigara bishimye ntekereza ko n'utarikiraje ubu ngo bari kuvuga n'utarikiraje inzara izamuvugisha n'utarikiraje umusoro uzamuvugisha n'utarikiraje umusanzu uzamuvugisha n'utarumukiraje zero no bazashyiraho akahera habanjeho harya n'agaciro habanjeho ngo bira bigega byagiye bijyaho uko byagiye bikurikirana amafaranga yabyo ntiwamenye wenda bagakuriye kubu ngo bari kuyazana bari kuyashyira mu banyarwanda aho kubera kwibazo bigenda biza bibagaho ngo nk'imvura ahubwo baracyakeneye ayandi ubu turabazwa ibintu byinshi cyane tuzagenda tugarukaho ariko none ikintu kibabaje cyane ubu ngubu ni ubuzima abanyarwanda turimo mu byukuri rero muri kubona ko abantu bari kurira cyane ubu ngubu kurira yo kwarika burya wa muntu wamenyereye guhora ameze gutya ateze ukuboko ngo imbuto zigweho akagira akabona nta rubuto rurwaho nta rwari gusama byanze bikunze agira gute iyo abonye nta kigohora ahangayika ni mwubwo buryo rero ariko iyo wamenyereye burya kurya icyondo iyo wamenyereye kurya ubusa ukikuza umuyaga burya ubuzima bushobora gukomeza kurusha wa wundi wamenyereye guhora yasamye cyangwa guhora kwedura igifu twarabibabwiye tuti iyo migati yanyu cyakoze abakomeye ntekereza ko bazagerageza gusaranganya wenda gake gake ariko nabo kubera ibyo bari baramenyereye icyo ntekereza nuko batazabibona uko byari biri njya mbwira abantu nti niba turi guhura n'ibibazo cyakora wenda ntiwamenya amacenga FPR bari bagira amacenga wasanga utwo bafite bazajya bagenda batugabangana n'intore zabo ariko nzi ko mwantore mwezi tutazabageraho mwese nagiye mbabwira nti nitudaharanira yuko ubusugire bw'umunyarwanda buba nk'ubwundi mukagumya kwizera no kwishinga FPR mwese tuzasigara turira kimwe kandi turira yo kwarika gusa ni byiza cyane kuko nimudufasha kurira amarira azabasha gutemba agere hose hari abazatembana byanze bikunze karaba amarira azageraho bakabona yuko ibyo bakoze byibeshye hano rero ikintu kiri kuvugwa cyane mu iyi minsi hari kuvugwa izamuka ry'ibiciro bakomeza kwigamba ngo riraterwa n'ibibazo byo muri Ukraine abanyarwanda kazi nongere mbishimangire kandi mbihagarareho iri zamurwa ry'ibiciro ku kigero cy'umuvuduko kimeze gutya ntago ri guterwa ntago ubu ngubu we ntago byemfiwanjije cyane n'ibibazo byo muri Ukraine bavuga ko ngo haturukaga niba ari mu Burusiya ngo haturukaga ingano ngo zingana na 60% nzi neza ku gikongoro ko ari igihe bahingaga ingano zikanabura ngo n'abazigura niba ngo arinde wigeze kuzinga niba ari kanimba bambwiye niba arinde sinzi ngo ahenze ingano ngo zibura n'uzigura sine ingano turya hariya mbona ziba ziri hariya nyabugogo hose mbona n'izo muri Ukraine mbona mu Rwanda nta nubwo mbona sinzi abarya umugati nibangaye ku buryo koko ingano tufite ikibazo cyo gukura ingano muri mu Burusiya abanyarwanda barya umugati nibangahe abantu barya ibikomoka ku ifarini nibangahe mu Rwanda ku buryo ntago umugati twawugize ikiribwa kiremezo mu Rwanda abantu baramenyereye ibiri cyumba ati n'igishyimbo mu gitondo niyashatse umwumba atawunywesha icyayi cye cyangwa se igikoma cyangwa agafata rukacarara wa mutsima wa rukacarara nuko mwawuciye ku bantu bakawunywesha icyayi cyangwa se igikoma cyangwa se bakarya ubugari bw'imyumbati ibyo byamafuye muri Ukraine biteza ikibazo mu Rwanda niba byari bigeze aho dutungwa n'ibintu biturutse mu Burusiya ibyo bintu mu Rwanda nzi ko bitigeze bihaba nge nongere mbihakane kandi nongere mbihagarareho mbivuge neza 100% iki kibazo cy'inzara iri mu Rwanda ho kugira ibintu byitwazwa ngo bihuzwe n'iriya ntambara iri mu birometero n'ibirometero uturutse mu Rwanda
mu Rwanda ikintu gitunze abanyarwanda kirekire cyari gitunze abanyarwanda kuva na kera. Buri abanyarwanda cyane ntago bari bazi kurya kawunga cyangwa se ibigori uko babirishijwe ubu ngubu nabwo ngo babirishwe kugato kubera inkotanyi zaje zibirya ziti nanwe mu birya ho mwumve zikabishyira mu magereza nahe abanyarwanda biriraga uko twese ngira ngo turabize ubuzima bw'abanyarwanda. Abanyarwanda ubuhinzi bwabo bwari bushingiye ku bihingwa ngandurarugo. Icyangenga buko ngo tujye tube tugikize ku ruhande kuko cyari kawa n'icyayi n'ibireti byo ngibyo bindi kuko icyo bakangurirwaga abanyarwanda kwari ugukangurirwa kugira ngo bazamure iki kwari ugukangurirwa kugira ngo babanze bihaze mu biribwa babanze bihaze igifu ibifu byabo mbega babanze bahingira ingo zabo nyuma yo guhingira ingo zabo babone gusagurira isoko. Or FPR yaraje ibyo bintu byose yagiye isenya ikareba hari rompo igasenya ikareba hari inzu ikomeye igasenya ibikorwa abaturage bikoreraga mu buryo abaturage bahingaga muri monocriture muhinge monocriture nimurangiza kandi ibyo ngibyo mugiye guhinga mubifate mugende mubishyire hariya n'ibiciro cy'umuceri bakikubarire ku mafaranga make nugera ruzakigura ku mafaranga yikubye inshuro enye ibintu nk'ibyo ngibyo baniragenda bakenesha abantu baragenda baratinda hara rwose reka tubivuga uko biri. Iki kinga ikiro kije n'ubundi giso ibi bibazo bije n'ubundi bisonga bari bararangiye ariko ikiza cy'umunyarwanda ko umunyarwanda ameze nk'imperi cyangwa se igiheri ngo kimara imyaka n'imyaniko kiryamye kidapfa kimara bangwa amezi atandatu igiheri ngo gishobora kumara amezi atandatu kitararya ariko igihe kiboneye akantu gihagurukiraho ukabona kirabambadutse kirirukanse n'abanyarwanda mbona ariko tumeze mu mugani ngo naho mwaramabuye. Ngira ngo rero mwarabibonye ku icyo kintu nari mvuze cyo kuvuga ngo umunyarwanda yakagombye kubanza guhaza urugo rwe akabona gusagurira iki gusagurira amasoko. Reka rero tugaruke gato icyo kintu wenda turi buze kukigarukaho hari uruhano batanga ngo ni ikigo cy'igihugu gishinzwe ibarurisha imibare mu Rwanda ngo cyatangaje ko muri mata mwaka wa 2022 muri mata mu kwezi kwa kane ibiciro mu miji byiyongereye 99% ugereranyije na mata 2021. Aha ngaha nkise mvuga nti iki kigo cy'igihugu gishinzwe ibarurisha imibare nahita ngiha 0% ugereranyije na mata muri 2021 ni ukuvuga ngo kuva kuri muri mata 2021 kugeza mata 2022 keretse niba ndi kubyumva nabi bya bimaze kwiyongera 99%. Ibiciro mu mijyi hose ugereranyije n'amata 2021 ibiciro bikusanywa mu mijyi nibyo bigenderwaho kureba ishusho y'igihugu byose ngo ibiciro bikusanywa mu mijyi nibyo bigenderaho ishusho cyangwa se bireberwaho igigero urugero mpuza ndengo rw'uko biri kuzamuka. Imibare igaragaza ko byatewe ahanini n'ibiciro by'ibiribwa n'ibinyobwa bidasembuye ngo ibiribwa n'ibinyobwa bidasembuye byiyongereho 15.9%. Ibiciro by'inzu amazi amashanyarazi gaze n'ibindi bicanwa byiyongeraho 8.8%. Ibiciro by'ubwikorezi byiyongeraho 7%. Naho ibiciro by'amacumbi n'amafunguro byiyongeraho 15%. Bino ntabwo ndi kubyemera. Mwaka 2021 muri mata harani ibiciro byari bigihagaze neza ntago ibintu byari byakagera hangaha turebe ibiciro hano uko bagiye babiprograma hari nk'igiciro mbona kitagakwiriye kuzamuka ngo kigere ku ntuza kigere kubwiyongere bukamije ngo ibiciro by'ibiribwa n'ibinyobwa bidasembuye byiyongereho 15.7%. Iby'inzu amazi amashanyarazi gaze n'ibindi bicanwa byongera 8.8%. Ikintu bita amazi n'amashanyarazi mbona bitagakwiriye kuzamuka cyane cyane amazi. Kubera iki? Amazi nubwo bavuga bati yaratunganywa agira gute ariko amazi ni ntuza ni ibintu byakozwe guhera kera amatiyo akora amazi ahora yaza ahora araho ngaho kubyo ubu ngubu wenda turi kumvuga kera nziko
iyo nge nkunda kuvuga ibintu nanagereranya kuko hari abantu badaheruka mu Rwanda. Iyo mvuga kera rero mba mvuga nka mbere y'intambara cyangwa se mbere ya za mirongo ya za bibiri gutyo, ntekereza ko uko bimeze ubu ngubu atari ko byari bimeze ubu. Kera wakaga amazi wamara kuhaka amazi bakakubwira bati amazi bakayakuzanira iwawe. Ubu ngubu rero iyo ugiye kwaka amazi ugira gute? Wigura materiyeri zose bakareba ibirometero bazayakuzaniramo cyangwa bakakubwira bati mbega wigurira itiyo izakuzanira amazi kayakugeza iwawe, ukigura turiya tumateriyeri twose dukenerwa kugira ngo bagufungire amazi bayagushyirire iwawe mu rugo. Ibyo ngibyo ntibireba kiriya kigo cy'igihugu gishinzwe gutanga amazi. Iyo bigenze gutyo, noneho rero mbwira ikintu muri rusange wavuga ngo leta aho ngaho iba yahombye ntigice cyangwa se abashinzwe gucuruza ibyo ari wowe wabyiguriye, icyo ikibarebabo ni umutekinisiye bakoherereza, kandi umutekinisiye nawe uramwishyura konteri ukayishyura n'ibindi bindi ukabyishyura. Ayo mafaranga rero iyo bayaguhaye iyo bamaze kuguha nako iyo bamaze kukohereza ibyo ngibyo, icyo basigara bareba ni ukubishyurira amazi. Ni ukuvuga ngo urebye amazi buriya akazi bakora ahanini, keretse wenda nka bya bihombo binini cyane wenda kiba gishobora kuba cyaturitse, ariko se giturika kangahe ko ari n'igishobora kubona kimaze n'imyaka 10 nta n'icyo kitaranaturika, biba binakomeye cyane. Ikibareba rero no kugenda bagasukura wenda iyo mazi sinzi iyo miti bashyiramo niba ari ihenda ku buryo bahenda abantu bose bikazamuka bene akakageni 8.8%. Ibi ngibi rero ni ibintu bikabije cyane. Ni kimwe rero n'amashanyarazi. N'amashanyarazi n'ubundi aresta yekeretse wenda kugenda bayakwirakwiza hirya no hino, ariko amashanyarazi aho ari amashanyarazi arahari. Ibi bintu ntago byagukwimiye kuba ibintu bigize bite bihenze. Sinzi umuntu twaganiriye n'umuturage uri muri Zambia ambwira ngo bateka ku mashanyarazi. Bati ibyo byagaze twe ntago tubizi kubera ko amashanyarazi ni gratuit tuyakoresha ku buntu. Hano mu Rwanda nta ntekereza ko sinzi keretse niba ba ministre cyangwa se bande bayateka kuko ariko tuyabishyurira bishyurirwa amazi n'amashanyarazi n'ibyo bategetse bo hejuru, ariko mu Rwanda nta muturage wateka ku mashanyarazi. Yewe n'icyayi ntiwagiteka ngo uzabone amafaranga wishyura. Birahenze cyane, ni ibintu bihenze cyane. Ibyo byingira ngo ni abantu babizi. Hano rero iyo bari kuvuga ngo ibiciro byagiye bizamuka ngo bitewe ngo n'intambara yo muri Ukraine n'iki, nagira ngo mbabwire ko muri mata 2021 kugeza ejo bundi intambara yo muri Ukraine itangiye neza nyirizina, nababwira ko kiro cy'isukari kuva guhera icyo gihe uretse kugenda kizamuka nk'igiceri kirirana 850 950 kikabubwa gisubira muri 850, hari n'igihe cyaguraga na 800. Kugeza ejo bundi rwose intambara igeze ku munsi wa 70 niba ari nakangahe itangiye, ariko ntabwo isukari intambara yatangiye isukari kiri kugura amafaranga make cyane. Isukari niyo turi gutanga wenda reference kuko abantu benshi no ku isaha nta muntu ntekereza ko ari gupfa kunywa isukari. Isukari yaguraga amafaranga 950 cyangwa 850 cyangwa se yaho yahenze kuko yahenze cyari igihumbi. Ejo bundi yaraje igera mu mafaranga 1200, abantu barataka cyane bati yazamutse. None isukari igeze ku mafaranga 2500. Ngaho mbwira iminsi 70 ningaye wenda tuvuge n'amezi ndumva ntiramara amezi na atatu n'amezi abiri, ni tuvuge ko byatangiye kuzamuka itaranamara n'ukwezi na kumwe igera ku mafaranga 2500. Ngo ufata amafaranga 900 ureye ugabanye ni 2500, urumva isukari iri hafi kwikuba inshuro eshatu ugereranyije n'uko yari iri mu bihe byashize mu mezi abiri ari imbere. Ngaho mbwira aba bari kugereranya ngo ibintu byazamutse bimwe na bimwe. Iki kigo nacyo ari uburyo kigenda kijijisha Abanyarwanda, ariko kiba kinajijisha n'isi kugira ngo cyerekane ko cyo kitari gutumbagiza ibiciro mu gihugu, cyerekane yuko ibintu bikigenda gake gake mpanempa. Iyo bashyira muri pourcentage rongo 10% ari kurebye, none se niba cyaraguraga 900 kikaba kigeze kuri 2500, ubu turacyari kuri rya janisha rya 15% cyangwa se 10%, cyangwa ahubwo kiyongereye ijana na 50% cyangwa 120%. Ni icyo kintu turi kuvuga. Noneho rero si ibyo ngibyo gusa, ibintu byose byinshi muri rusange, ariko kibaza n'ibijumba ku isoko byariyongereye, turabyihingira iwacu. Ingano zo bavuze ko zituruka
kwa Vladimir Putin ati niwe wadufatiye ibyemezo mperuka avuga ko peterori azayitanga ku mafaranga make mu Rwanda Rwanda ruri mu bihugu yavuze yuko rushobora kuzajya nubwo yayitanga ku mafaranga urumiya cyangwa ubuntu ntago tuzarabimenya ahubwo wasanga natangiye kuyitanga uko bavuga bakoze bazagumye bavuge bati ibintu biracyari kwakundi biracyari kwakundi hari ikintu byanze bikunze kigomba kukwafekta abaturage hari ikintu byanze bikunze kigomba kuzamuka kikazamuka kigashyirwamo imbaraga ku buryo kizava mu baturage cyo kintu namwe murakize uko bizagenda kose wende ubutatu uzakiganiraho murakize nta utakize bakunzi bacu rero sibi isumuri sisukari gusa yazamutse ngira ngo n'umuceri warazamutse umuceri yaguraga amafaranga nk'umufuka waguraga nk'ibihumbi 2018 ubugeze muri 2037 ngira ngo ibyo ngibyo ni ibintu bigaragara urumva ko birengeje rya 10% ku ijana biri hafi nabyo kugera ku ijana ku ijana na bomba ari bombo zino zo kugati zariyongereye bombo yaguraga 10 ntoya z'abana ziragura 350 cyangwa 250 nibisuguti bino mubona kandi bombo noneho hari bombo zaguraga amafaranga 50 ubu ziri kugura 48 cyangwa 75 kandi banayigabanuye karite quantité yayo iragenda iba hafi kimwe cy'akabiri cyari hari bishatse kuvuga ngo bombo bwayo yaguraga amafaranga 50 ubu ngo bigeze ku mafaranga 150 ari bombo uretse ko ari byo abantu batazajya birwa barya ntekereza ko nta abana bazajya bikaruma nta uzongera kujya yirwa ariramo arira bombo keretse wenda abana babakire kuko zizaba zihenda nicyo n'utugero dutoya tw'ibintu tugenda tugaragara amajya aho ageze turabireba ibinyamaho zigeze turabireba ni dodo zonyine nazo uragenda ukazibura n'imiteja uragenda ukayibura ntubona umuteja mu isoko na karoti n'ibiki ibyo ubonye byose byose ugasanga birimo biraguhenda ntago ari ibintu byoroshye muri rusange ngira ngo rero ni ibintu byinshi twagenda tuvuga hano ngira abarundi bo bagize abarundi bo n'abantu bakunda igihugu urebye bakunda igihugu mu buryo bugaragara ubutegetsi bwawo tuvuze ko bakunda igihugu ntago twaba tubeshye uti kubera iki hari icyo bavuzeho ngiye numva ndabashimye iyo abana bano babikoragaho kira kintu cy'intuza kira kintu cyo kuvuga ngo ibiribwa byoherezwa mu mahanga hari ibiribwa byoherezwa mu mahanga bavuze ko niba ari ibiharage babyise ibiharage ngo byoherezwa bamenye ko byoherezwaga mu gihugu ngo cy'Ubushinwa ni mu Barabu ni muri Algeria ndumva araho ngaho baravuga bati ibyo biharage byoherezwa muri Algeria kubera ko biri kubura mu Burundi nuko bihagarika kubera iki kugira ngo abantu babanze bihaze muki abantu babanze bihazuye mu biribwa none se tuvugishije ukuri ni gute ushobora kumbwira ukuntu umuntu ashobora kuba yahinze umurima aziko agiye kugira ari uzamutunga akabifata akabikurira isoko byose consequence rero zo kuvuga ngo ugiye gukurira isoko ni izihe iyo ufashe ibyo warugiye kurya ukabikurira mu isoko bishatse kuvuga ko uzajya kubigura n'umucuruzi kandi ukabigura muri ya mafaranga yaguhaye ukabigura ku nyungu uko azasigara guhenda hari umugabiri wacu yajyaga akunda kwenga yarengaga yamara kwenga icyo yakoraga abantu barakumusekaga cyane baramusekaga kubera ko yarengaga yamara kwenga inzoga yagize yenze akayigurisha agahita yikurikira we n'umugore akabakajya kuyinywera mu kabari bakamaza ati si kubera icyo udasiga nibura n'akabido ngo unywe ni cyatoya inzoga yo mu kabari niyo igira gute ntiyiryoha agurishije wenda icupa niba rigurishije icyo gihe ndumva kera ryaraguraga 2015 yagera mu kabari akarigura 2025 yarigura urumva yahise yungura amafaranga 10 ibyo rero niyo mitekerereze ndi kubona hangaha noneho rero ikindi kintu kiri gutera ibibazo cyane kandi ari ibibazo bigonze cyane cyangwa se biri kutugonga cyane urabona ikibazo cyo kohereza ibyo kurya by'abanyarwanda hanze y'igihugu ngo bagamije indonke cyangwa se bagamije kunguka bino bintu bano bagabo cyangwa se bano batipe bano bajama mugani bano batipe bakoze ibintu babizi
icyo bita gukusanya no kwegeranya ubutaka bakababwira ati ntimuzakora ibi ngibi ahanga ntimuzahakorera ibi bafata amasambu manini yagombye gukorerwamo ibikorwa by'abanyarwanda baragenda bayahinga mu indabo ahanini ahantu hanini cyane baragenda bahinga mu indabo indabo ziri koherezwa mu mahanga sinzi aho narindi gusoma ngo mu minsi ishize ngo zohereje niba ari miliyari zinga zizana kuri bande kuri banyiri umushinga nyine ugafata nk'igishanga cyangwa se kiba cyahagombye guhimbwamo n'abantu igihumbi kikabatunga ukagihinga mu indabo ngo zohereza mu mahanga kujya ayo mafaranga nayiki ariko afitiye ndakamaro ni bya bintu twavuze tuti baraje bafata abanyarwanda bari bifitiye imishinga yabo yo kwinvestisa amamodoka mu muhanda barangije bata amamodoka mu yakuremo ati ntago izi ngizi ziberanye n'umujyi bazana ibimodoka binini by'amabisi kubera ko babona umuturage iye ajya kuyirya inyuma nibiriya bakoze umumotari akigurira imoto barangiza bakazana urumashini bagakubitaho ngo tujye ukugiye uje uduha amafaranga nkaho bateranyije umushinga ibikorwa rero bigenda bihombya abanyarwanda bikenesha abanyarwanda ni byinshi cyane kandi byagiye bigirwamo uruhare na FPR ngira ngo twarabivuze kandi twongere tubishimangire bakunzi bacu rero ntago Rwanda twagombye kuba tugeze ahanga turi kurira yo kwarika ntago abanyarwanda bagombye kuba bari banitsa amahahara ntago abanyarwanda bagombye kuba bakenye ku rwego rwo kwirwa basabiriza banarira baruvuga bati mana yacu kuko wadukijije wadukijije FPR cyakora wenda niba ari ibyanditswe burya umwana uri bugende nubwo wa muhanido sinzo wabivuza hari no kwerazi ko nido ifite intunga mubiri nyinshi burya bari mu rugendo ibi rero turabivuga nta kuna abantu batagize niba igafata abantu bati ahantu hagenewe ibirayi nurangiza uhinga ibirayi jyana mu ikusanyirizo riza ritwara ibirayi wenda ryo rizanatinde no kubishyura imiceri nuko nguko ngira ngo twagiye tugira n'abantu ibiganiro benshi bo mu miceri ibigori nuko nguko abantu mukirwa mu gahinga ibigori mwege mushatsi imbuto ni mwege mushatsi ifumbire mwege musha muhuye ni mwege mugize gute imifuka mugapakira mukajyana ku ruganda mugategereza ngo bazabishyura ebe mugategereza bana bazana amafaranga bakabaha inica ntikize ushobora kumbwira gute ukuntu ikiro cya kawunga gishobora kugura amafaranga igihumbi kawunga yo mu Rwanda mu giciro cy'ibigori usanga ku isoko kigura 150 igihe ku mwero w'ibigori kigura mu 100 na kitarenze 200 ariko ikiro kikaza kikubye inshuro 5 kuko urwo ruganda ruba rukora gute ruba runwe ibice wenda babizi kuturusha mudusobanura hanga mutubwire iyo mikorere ngemba mbona ari imikorere igamije kunyunyuza abantu gukandamiza abantu twaganiye n'abahinzi b'umuceri umuceri wihingira rusizi ngira ngo batubera abagabo kirabira bibaya bya Bugarama ntibahingaga imiceri se ahari inganda wenda bajyanagamo cyangwa abandi bagasekura mu masekuru kandi umuceri bakawurya bakanagurisha abakaba bakire bakanahirihirira n'abana babo mu mashuri bikanagera na hehe ariko se ubu ntibarira ubu ngubu bamerewe bate ni hirya no hino uzagenda hano inji agiye hari ibishanga hamwe ahinze imiceri hagize gute ariko ahari ni urebye icyo bitaga ibihingwa ngandurarugo cyangwa se ibihingwa ngandurarugo wasangagamo ibihingwa ngandurarugo nyine byo gutuma urugo rubaho habaga arimo ibijumba imyumbati hari ahantu badeveropaga bitewe n'icyo nicyaheraga ugasanga baravuga bati hano urebye rega u Rwanda nta kintu kitaheraga ntujye mu majyaruguru uzasanga hari agace bavugaga bati duhinga ibirayi gusa ku bwinshi uko bikahera bitewe n'uko ubutaka bwabo bumeze ugasanga ari naho bahinga ibirayi bagahinga n'amasaka n'ibindi byose bakabihinga kandi ugasanga ubuzima bumeze neza ariko uzasanga igice cy'amajyaruguru abantu babaga ari gayari bakomeye bafite imbaraga bakize bamerewe neza ubu ngubu niba amavunja mereye nabi nibo bari kurira nibo birirwa batunda bajya kubashakisha nabonye ari nuwo barashe ngo acuruza niba ngo ari kanyanga ngo bagize umuntu ajya gucuruza ibyo ngibyo ari gushakisha uburyo yabaho kugira ngo arebe ko ejo yaramuka kubera ko hari uburenganzira bw'ibyo yagize gute bw'ibyo yanyazwe hari igihe bigeze kuzana bajya mu majyaruguru cyangwa bajyaye bati muhinga ibitunguru tuzabashakira isoko abanyarwanda bahinze ibitunguru ye mu majyaruguru ye so kuvuga ngo bagiye kubona isoko babonye irihe soko ikiro cy'ibitunguru cyasigaye kigura amafaranga 40-30 wende yo baza kubihinga ubu ngubu ntibaje kumenya ubu ngubu ikiro kiri kugura igihumbi ariko iyo gikiro cyaguza abanyarwanda benshi ntibahiye
bati yo twihingira ibingibi kandi barababwiye bati tuzabyumisha tubibashyirire mu ruganda mu mashini zituma byuma tubibacururize tugire gute byarangiye gute niwe wumva barize mu majyepfo barira bati twahingishijwe urusenda none uwadutwarira urusenda yaratwambuye barwiyemeza mirimo babaho mu kugira ngo bakeneshe abanyarwanda babasonzeshe babagira batindi nicyo cyagiye kirangaho none se mbwira ngahabo bazaniye ngo imbuto ntuburano bagategereza ngo izamera bikamera nka bya bindi bakame yashutse impyisi ngo genda ngo utemagure rero ya rutoki rwawe ngo amakakama arimo numara kuya ngo amakakama arajya ava mu gende uyashyire mu kabido mu ntuza mu kibindi ugende ucukure hari ushyiremo nyuma y'iminsi ngaho uzazumwe wumve yanywa impyisi bikayikarambura nibyo ngibyo ndegenda ati genda ucukure hari ahantu hose amafi azimezamo igacukura umusozi wose igategereza ko amafi azaza reka da nibyo ngibyo rero no gutekera abantu ikiringiti nibyo tuba tuvuga ugasanga icyo wagombye gukora abantu bari bamenyereye umuntu nta kuntu umuntu ashobora kumara mu butaka mw'imyaka yaraje asanga sekuru amaze mw'imyaka 100 waba umaze mw'imyaka 50 nurangiza uti ibi bihingwa nago biberanya ha kandi usanzwe kubwira umuntu w'imyaka 100 cyangwa 80 ngo iki gihingwa uhinga nago kandi kimwe icyo yahinga uburyo yabagahonga bwari bumutunze imyaka n'imyaniko hahinga ibirayi wenda niba bipakirwa bikajyanwa mu mahanga bizagenda tujye kubicururizayo nkebwe musigare muri imboro cyangwa mu biburi mbira gutukuntu mu Rwanda ikiro kibura kigezaho kigura 500 kigezaho kigura 400 ese twemere da ko ku Kigali biduhenda kubera ko biba byaje mu modoka biba byaje mu modoka ariko se ko mbona ntaho bitaniye no mu majyaruguru ko naho mbona bitaniye no mu mirima babihingamo ko ntaki kugiciro kitari hejuru cyane ugereranyije nta urebye nta difference nini hari ugereranyije none se ubwo we ntago bawumva impamvu iri kubitera ubuse niba umuntu wo mucyara akubwira ati ubuzima mbayeho ni bubi kurusha ubwo abari mu mugi kandi abari mu mugi no bataga bati tubayeho nayo kubera ko tudahinga none rero reba abantu bari gutaka umwarimu sako abarimu barataka batara amafaranga badukata agendanye n'ibiki gira ngo twarabibonye bamara kuyakata ati niyo tugiye kuguza niyo batuguriza kandi bakayatwaka bakayakutuguriza bashyizeho inyungu nyinshi kandi ari amafaranga tuba twitangiye bwacu mu kwarayo babo babitangiye bajya kuyabaha kubera iki bashyizeho inyungu z'umurengera kandi yitwa ngo n'umwarimu umwarimu mw'iminsi bumbwire turi kuvuga wenda mwarimu kubera ko aba yagiye mu kazi two kureba abashomeri bicaye mu rugo baryamye mu rugo hari ibyo bavuze ngo bakana ko barafunze twese dufungiye mu ngo kubera ko abantu benshi ari abashomeri ari abakene hari ibi ngawumbwira ibihumbi 40 bizatunga umwarimu umwe iki gihe ese ifaranga ry'u Rwanda uko ryateye agaciro mu buryo ngiye mvuga nti ifaranga ry'u Rwanda ngiye mu buryo ryatamwa agaciro nabyemera ari uko ushobora kugenda tuvuge u Rwanda uko bimeze kose n'ibi bintu byarahendaga niyo ibintu byarahendaga amafaranga uyageranyije uko amafaranga ameze au niveau international ubu ngubu uyageranyije n'ayahandi ntabwo ifaranga ry'u Rwanda ryateye shiti imbere y'amafaranga y'amadolari cyangwa se amayero mw'ibi bihe bavuga ngo ni by'intambara ya covid ya Ukraine n'u Rusiya kuko iriya ntambara yabaye iyero riri ku mafaranga 1,200 igiye kuyakabakaba ariko iyero rigiye kuvunja 1,000 mu minsi mike kuko rigeze ku mafaranga 170 rimaze kugabanuka hafi 140 ingahe hafi 190 cyangwa 100 urumva ko rero ifaranga ry'u Rwanda ryo rihari ukuntu rigihagaze rigikomeye n'idolari naryo ntago ryazamutse cyane mu buryo burenze ugeranyije nuko byari bimeze ku iyero ryo riratera shite ariko ni ukuvuga ngo kucyo leta ifite mu maboko yacyo ntago ariko ku muturage we ujya guhaha iyo rero ibihe bimeze bitya ibihe bikomeye tuba byita kwa ibihe bidasanzwe cyangwa se ibihe leta igomba kwigaragarizamo kuko ari leta ibi bintu ntabwo byagombye kuba bigeze ahangaha kuko yagombye kuba ireba iti ese ko dufite ikigero kinini cy'abanyarwanda b'abashomeri
dufite ikigero kinini cy'abanyarwanda b'abakene batishoboye bari munsi y'umurongo w'ubukene bubi cyane. Dufite ikigero kinini cy'abanyarwanda bababaye. Dufite ikigero kinini cy'abanyarwanda bahembwa umushahara mutoya. Abarimu, abasekirite, bari abakubura ku mihanda na hehe, aba barabaho bate mu gihe ibiciro byikubye gatatu. Nge biriya bari kuvuga ngo ni 10 ku ijana no. Bwo kugira umuntu babeshye ngira ngo tuba turi gutanga, niba umufungo w'imboga aragoraga amafaranga 50 mu minsi ishize, ubu ngubu ukabugura 150,000. Ntabwo ibyo ngibyo ntawe uzaza kubibeshya. Ngaho mbwira ikintu leta iri gukora noneho muri ba bantu yari izi ko batagira akazi, izi ko bahembwa umushahara mutoya, izi ko abanyarwanda benshi bari mu ngoyi y'ubukene n'ibindi. Nkubwiza ukuri, n'ubundi ibi byose biri kuba, ahubwo iri kuvuga iti uko mba mbibona yahubwo bo bategetsi. Iyo mvuze leta arije mba mvuga nti ari ababyumva ati leta namwe murimo, ariko nabo bategetsi mvuga ngo bashimuse izina ryagombye kuba izina rya rubanda, n'ubundi baravuga ngo leta iraje nibo. Bahari mba mbona bavuga bati awa, bo ntacyo biba bibabwiye. Ntacyo biba bibabwiye kubera ko abana babo bariga imishahara amafaranga bararunze wenda ku makonte bagiye baturakura ku maturage, n'ubundi bazakomeza baze bakamu muturage mpaka umuturage asigara ameze nka cya kinavuze kiba cyaravuze icyo gikonsoma kigasigara gisa n'icyumagaye. Muturage w'u Rwanda niko ameze uyu munsi. Twavuze rero ku bintu by'ibiribwa, ari nabyo twavugaga tuti ibyakagombye gutunga abanyarwanda barabyohereza hanze kubera iki? Barabyohereza hanze kubera iki? Urebye wagira ngo ibi byose bitwaza by'intambara byabaga hari bari babizi. Kuko ubu ngubu bakagombye kuba bavuga bati mu bihe mujye ibintu bimeze gutya bikomeye, banyarwanda mushaka ikintu cyabarengera mu buryo bwihuse, bagahita biruka bati mwadukira ibishanga, mufate amasuka mwirukanye mujye mu bishanga, ibyatsi birimo by'inka mubirandure kubera ko iyo nka n'ubundi n'amata ntagera ku banyarwanda bose, muhinga mw'ibijumba vuba vuba, muhinga mw'imboga, muhinga mw'imbuto n'ibindi byose bishobora kubarengera muri ibi bihe bikomeye bimeze bitya. Ariko sibyo byahe byokajya, bakagombye kuba bari kuvuga bati dufitanye umubano mwiza na Kongo, abanyarwanda mwirukanke mujye muri Kongo muri Zaire, dufitanye umubano mwiza na Uganda, dufunguye imipaka nta rwitwazo. Ariko mbabwira ibyo mvuga nti bavuga tuvuga tuti gukunda u Rwanda, ibyo byo tube tubishyize ku ruhande. N'igiciro cyo n'igihe bavuze ngo COVID irarangiye, n'umunyarwanda ngo azajye Uganda atanze 30,000, umunyarwanda wagomye. Ariko baranavuga ngo mujya guhunahuna y'ibice, ngo mbundi ngo mujya kunuranura niba ari ukugira gute, ngo ni uguhunahuna sinzi ukuntu undi mudamu numva yabyise hunahuna. Ariko biriya biba bishekeje. Umunyarwanda icyo bita ubuhahirane ni igiki? Ubuse abanyarwanda bo mu turere tumwe ntibajya mu tundi bagiye kujya? None se ko twanga ko wanga ko umunyarwanda ajya guhaha hanze y'igihugu, byarangiza umunyarwanda akajya gusabiriza cyangwa akajya mu muhanda cyangwa akajya mu ikanevu cyangwa akajya kwicunda agira ngo amutera mutwara ibye? Kuhunahuna igihugu cyagutunze, igihugu wabayemo, igihugu cyagufashije, igihugu warerewemo, igihugu wakoreyemo, igihugu ujyamo no mu biki, warangiza ngo umunyarwanda arajya guhunahuna? Urumva ukuntu baba bafashe abanyarwanda, mbega ni uko baduciye amazi mugani, baduciye amazi mu buryo bugaragara. Ibyo rero iyo tubivuga hari igihe baza bakavuga ngo ni inyangarwanda bano mu mbera kuri ngo bamwizerwa ngo bande, hari n'abavuga ngo turi muri Kongo, babwire turi mu Rwanda, kandi ibyo mu Rwanda tuba tubireba tubipimira muri level, muri nivo biriho nyayo, tubipimira aho biri. U Rwanda rwagombye kuba u Burundi buravuga buti abonye bivuga buti ko ibiganiro hagati n'u Rwanda birimo, ariko ntituzumvikana n'u Rwanda bataduhaye iki, bataduhaye abantu bajatse gutembagaza ubutegetsi ngo twiyumvikane tuganire tubababarire cyangwa tugire gute? Kuki se badakora iyo geste nibura ngo babahuze baganire bumve icyo bahagombye kuganira, ahubwo bahagumya kuba kugira? Nese u Rwanda rwo ni rwirwa rwa rukuri? Ni abanyabyaha bakoze ibyaha, ruvuga bakoze ibyaha, ubwo ntirubashakisha?
ntirwagiye se gufata rusesa bagina bavuga bati bamushimutiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ubu ngubu bimeze nabi bigiye guhombesha igihugu mu buryo bukomeye cyane. Ariko Abarundi bati kujya utubane neza muduhereza abo bantu. Mwagombye kuba ari negotiation riri hejuru ku buryo nibura abanyarwanda n'Abarundi bahahirana bakinjiranamo ibihugu bigafungura twese tugasohoka ushatse guha nawe se gushyiraho amananiza ngo ujya muri Uganda ari ukutanze amafaranga ibihumbi 30 urumva ibyo ngibyo byavamo. None se niba uratanga ibihumbi 30 ujya kuzana agafuka ka kawunga cyangwa se agafuka k'ibishyimbo muri Uganda urumva ibyo ayo mafaranga uko ushobora kuzayagaruza yakumarira iki se wakunguka iki se wakura mu iki se urumva atari ibintu byo kugira by'amananiza. Hano rero ngira ngo twagiye tubona inzira nyinshi. Hari umuntu ugeze kuza ati ngiye yo ndi kuri YouTube cyangwa se ndebe ibiganiro bya Mwizerwa namubonye kuri comment nago kurikiye ati ngiye ukintu mbona mbandimo ati mbandimo ati ati byo by'amapimiliste sinirwa nanabireba iyo buryo utabirebye ubumpombeje ubumpombeje kuko cyangwa se ni utabirebye ku muntu wari wese ubumuhombeje niba YouTube yaramushyiriye n'amapimiliste izo pimiliste nizo yungukiramo kuko hari umubare uje niyo zirebwe n'abantu benshi yazibaye nyinshi akungukamo ikagira igihembi mugenera agabasha kugira gutaka akabasha kubona internet akabasha kubona itumanaho cyangwa se akabasha kubona déplacement n'ibindi ni nk'inkunga nawe ubumuteye burya rero iyo utarebye publicité ngo irekirangire n'indi nizaho nayo nanayirebe buryo bumwambuye amahirwe wagombye kumuha bandigisha kujya abanyarwanda hari igihe ubihiteho koko ubona ntacyo bivuze n'icyo bimaze ariko burya haba harimo umuntu uri kwamamaza ibikorwa bye yarishyuye Google yarishyuye YouTube kugira ngo bazabireba bose nyiri cano cyangwa se nyiri umurongo uri muri nyiri umuyoboro uri kureberaho azabashe kugira icyo yunguka burya rero utamurebeye burya ubumuhemukiye ntago muri rusange nta nyungu ubumuhaye ububaye rero nari nabivuze nti Leta ya Kigali cyangwa se abayobozi bambuye uburenganzira abanyarwanda kubyerekeranye n'ibi ngibi by'amapibiliste noneho baragenda baborokesha cyangwa se bagira gute sinzi nabonaga ari umuntu niko kuri simbi nawe ari gutaka ejo nigeze gukurikira ikiganiro cy'yaganiraga n'umuntu ahari niba ari we niba ari ndi YouTube sinibuka neza ariko hari hano nawe mu Rwanda biganiye avuga ati hari uburyo mushobora no kudufashamo ariko hano mu Rwanda mu publicité barayaborotse ku buryo ntanyo tutabona inyungu ahubwo tuzihabwa n'abanyarwanda bari hanze bashobora kubona izo publicité n'ubuvuga ngo niba uri hanze igihugu y'u Rwanda izo publicité uri kubona zihita hano mu Rwanda ntizibonwa kandi izo ngizo nizagombye kuba ziri kuduteza imbere mu gihembo cyagenewe aba YouTuber cyangwa se abantu bakoresha imiyoboro ya YouTube yabo bafite ntukawurenge rero uje ugira gute uje ubireba byose bihite birangire ubunteje imbere sibyo kandi ubwaho ngaho tujya duhita dushimira umuntu tuti uri umuntu w'umugabo kuko ari cyo utumariye bakunzi bacu rero ibyo bintu ngira ngo FPR yabikoze ibizi neza guhombya urubyiruko nkano mu Rwanda hamaze kugera YouTube zirenga ndumva zishobora no kuba zinanarenga na YouTube na 400 cyangwa 500 waza zinagera no mu 1000 kuko mbona ari nyinshi cyane nyina nizo mbona ntanazi nkajya kubona nkaboniraje kandi ifite abayikurikira benshi bishatse kuvuga ngo urebe ko urwa FPR niba ari hima ba mujinya ayo mafaranga sayayo bahemba umuntu bahemba abantu kubera imiyoboro ya YouTube barebe amapibiliste si ahubwo yo niki ni jaruzi navuga ko ari jaruzi ibifisha guhombya abanyarwanda ku bushake ni murangiza rongo mushayenge bice mugende ngo ibiciro ngo byazamutse kubera intambara bashatse bazabikuba n'inshuro miliyo do miliyo kugira ngo babakande babakandamize kuko ibi ngi tunana birebera no kukantu koroshye FPR ntacyayine nubwo YouTube yabyikuraho ku bushake bwayo igiye twabivugiye hagombye kubivuga iti impamvu zabaye izi n'izi niyo yatwangiye ariko twumva ko ariyo yagiye kubisaba ngo biveho niko tubyumva niba atari byizazi bihakane kuko ari no wavuze ngo yagiye gusaba ko bafunga YouTube mu Rwanda noneho ngo bayibaza ama YouTube akwiriye gufungwa ira ikagenda yababwira batese ko tubona ibiganiro biriho byose biriho like nikerekana ko abanyarwanda babikunda ese ababishyize akano gacuramye gutya kerekana ko batabikunda nibande ikabura bakiti rero nibyo ngibyo nabyo twabireba umuntu abantu baramukunda ahubwo ni cyagitugu cyanyu hari uwabimbwiye ibyo ngibyo nyine
ambwira ati twari rimwe ati twibyo bintu turabizi ko ariko byagenze ubu ariko niba ariko byagenze wagakwiriye kwigaya kuko urabona byafegise abanyarwanda benshi byagombye kuba bifitiye abanyarwanda kamaro kandi nayo yaza aca ku mabanke agafasha imiryango akagira gute ubu abanyarwanda babamerewe neza nta kibazo abenshi babafite mwana niwe guhimbira abanyarwanda business mwana niwe kubahimbira umushinga bawihimbiye muragenda mu buhagararamo kugira ngo batunguka nibyabye ndiyo nibyo ngibyo tubona abantu ba create business ejo bakaguhimbira ibyaha gufunga ejo bati turatugabane bo baravuga bati turatugabane bo nta turatugabane FPR njya mbona nibizane byose nta nicyo yanashoye ukayikijyanira nibura no gutura bakagabana nuko nguko rero muravuga muti ibyiba yakoze ibyose mbabwire ko gahunda zayo ni programme ari ibyo ngibyo nkubwize ubwize ukuri ntekereza ko ubu ngubu bakagombye kuba ari gusubiramo mu mishinga na madivani bagiranye bati isukari yarahenze mu gihugu hagombye kubore uri kuduhaza ku isukari vamo abaturage ba kera bari bakiza bahinga mu imyaka myinshi vanamwe ibisheke bya abaturage bete bakifatira amasuka bakihingira igishanga kikongera kikegurwa rubanda ese bamburaga abaturage bishanga bayobye ko mu bishanga bifite mu gihe cy'izuba ariho bishanga ngabyahebaga biri guhingwa kugira ngo bizarengera abantu mu gihe runaka noneho mu gihe cy'imvura bakaba bari guhinga imusozi ho haba hakeneye amazi mu zuba rero bakaza guhinga mu bishanga kuko ariho amazi aba yageze amazi aba hari bakabigazu bakagira gute mu nkuka ye bakaba ni rya Rwanda rwabuze ibiryo kugeza akakagene none uzafata imiteja n'umuteja weze mu Rwanda ufata ufubike neza ufata itomati yeze neza mu Rwanda uyifata uyishyire mu kintu ufate imbuto zeze mu Rwanda kandi twakuraga n'imbuto i Burundi bazaho twayakura imbuto i Burundi na Tanzania ariko ibyeze mu Rwanda none wanze ko iby'i Burundi biza n'ibyeze n'utweze mu Rwanda dukukumbemo neza dukukumbe imiteja ukukumbe ibiki n'ibiki nibirangiza ukubite mu ndege hwa ujyane hanze igihugu uje kwicururizayo iby'abanyarwanda ntibikuriye uzu soroma abanyarwanda byawe ujyane abanyarwanda ntitubasha muhinga ibiti by'amagweja byazamuhobera muhingaho ngaho aho mudahinze muhobera muhinga imiseke niba ari imigano harano n'ejo uzabona hagiye hari imigano ibibaya n'ibishanga mubivemo dore indabo nizo ziri hariya nizo zigomba guhingwa hariya indabo zijyanwe kugurishirizwa mu mahanga naho twari amabuye ariko nongere mbivuge ubu ngubu hari twaragiye turavuga tubwira abanyarwanda ntekereza ko ibihe turi bugemo biri bubavugishe icyo mbona ari abanyakaga ari abo mu kagari ari abo banyerondo ari abo bunga ese sinzi nese muzi ko muzahora musoroma abantu ku bintu batagira abacuruzi nabo niba ari abantu bari kurira na abacuruzi bari kurira yo kwarika baricara bakabona nta muntu winjira arinjira n'ikise afite ikise na rwego rutari kurira cyako rwego rutari kurira no rwego rw'intore za ntore nke yari uburyo buri ntekereza zishobora kuba zisaranganya ibyiza by'igihugu zikagenda zihererekanya ziti ubuzima bukomeze mubeho murakabaho kugira ngo zikomeze zishyushye zerekana abantu ko ibintu nta byacitse kandi ibintu bimeze neza ko gahunda ari programme ari sawasawa ariko se biri hehe ubuzima burakomeye kandi burenze gukomera nkuko tubitekereza bakunzi bacu rero tubayeho twihanganye kandi tubayeho twihambiriye ariko icyo nzi nuko igihe kizagera abanyarwanda tukanezerwa kandi tukishima wasanga se ari cyo gihe wasanga ari cyo igihe twaba turi gutekereza kandi twaba tugeze igihe cyo gutekereza neza ariko gutekereza neza nyako no guharanira impinduka nyazo ariko nongere mbivuge kandi bisubiremo uruhare runini rw'inzara ruri mu gihugu ni FPR yabigizemo uruhare ariko ntigire ngo burya ngo usurire uwo baryamanye mu kiringiti abagira ngo abarimo ari kumuhemukira kandi nawe uramugarukira ingaruka nyinshi ngira ngo muzazibona ikizaba ku mutunzi w'i Babuloni kizaba ku mukene w'i Babuloni kiri ku mukire w'i Babuloni kizaba ku mukene w'i Babuloni mweke niba twabigiranya nibyo ngibyo cyagiye Imana ibwira ngo abi Babuloni ngo murwa wishyize hejuru n'ibiki ariko wenda reka tuzinze niba twabigereranya gutyo ariko byanze bikunze
niba gitifu w'akagari yahemaga nk'ibihumbi 60 nawe byanze bikunze nawe azajya niba ari 60 niba ari 100 nawe ibiciro nibyikuba inshuro n'inshuro ntekereza ko atazajya abora abona abaturage azayagenda akuramwa akantu buri kanya iminsi ikagenda icuma gutyo harimo nawe bazakubitika byanze bikunze niba abanyerondo bahemaga nabo arije bazabura amafaranga yirwa bakabaturage uko hari urugo uzajya kuyaka ukayabura niba ari gitifu w'umurenge nawe nzi ko amaherezo bizagenda gutyo amafaranga azahoraho kandi aho yakakombye kuva hariho ibibazo noneho ari kwiyongera n'ibindi bibazo bindi bidasanzwe bakunzi bacu rero ndumva tugannye ku musozo w'ikiganiro reka tubashimire ariko tubabwira tuti ntawifuriza abanyarwanda ikibi ariko icyo mbona icy'abanyarwanda batinze amaherezo batinye amaherezo urabona bazagitinyo huko sinzi ko bazemera mbega birimo biragaragara burya ngo ibijya gushya birashyuha kandi n'impinduka iri guhumura ibikomanga icyo mbona nuko rwose gira ngo ubwira wumva nta nanirwa kandi ubwira wumva nta ruha gira ngo twarababwiye tugira gute duca turakomanga turabyina turaririmba tugira dute ingororano yo kumva nkaho mwatugororeye muti mwatubwiye neza no mwagiye inama iyi ingororano yanyu nahangaha ariko twaravuze tuti twarakarabye nta kundi reka rero tugane ku musozo kandi tubashimire uburyo mukurikira ibiganiro byacu tubabwira tuti mukomere namwe bacuruzi mwihangane harimo abavugaga kera bati FPR akabura karama mukomeze muyiramishe nzareba inyo mu buryo muyiramisha icyo bizagenda ari byo twagiye tubona tugenda tubona benshi bavurira imbaga bakahomba bakagira gute ubu ngubu abantu bararira ngo mwana wanjye bamufunze kandi hari abafungwaga kera ukavuga uti baragafungwa ibihe turimo biratwereka ko buri wese ari umukandida w'ibibazo uwo nuwo bitagezeho bizamugeraho hari igihe mu gihe byashize abantu basenga se bakavuga bati iki gihe muri kubona ni igihe murabona umusozi n'icyatsi kibiza arije muzayibona yose yarabaye iki yarumagaye kubera ubwo bishatse kuvuga ngo murabona mumeze neza ubu ngubu mu minsi iri imbere igihe muzabona bikomeye hari mu bihe bya covid numva ngo bari gusenga bakabwirwa ibyo ngibyo none doko turi kugenda tubibona kera avuga ati azaba inzara n'agahinda inzara ikaza ukabona burya byari imiyaga naho ubu ngubu birakomeye ninde munyarwanda ntawe munyarwanda ubu ngubu bitazabaho nta n'umunyarwanda utazarira nta n'utari kurira ubu ngubu ni bakeya keretse ba ariko nabo bake nabo hari ikiri kubariza nikerekana ko burya igihugu kiba kiri mu bibazo hari ikiri kubariza byanze bikunze kugeza iyi saha bari kwizwa n'iki abakomeye nabo ari aho bari kureba bati imari yacu twari twarashyizawe ubu si bibigenze bitya turamera gutya ibi bigenze bitya turabigenza gute aha nuko rero mukubwe neza kandi mukomeze dusengeranirane dukomeze dutakambira Imana ikomeze tube hafi mu rugamba twiyemeje kugira ngo turangize amahoro kandi Imana idufashije ibibazo by'u Rwanda n'abanyarwanda byakemuka mu mahoro mu bumwe no mu bwumvikane abandi bakuru y'ubwo bari kuvuga ati twumvikane n'abatavuga rumwe natwe tuganire nabo ariko hano ngo ntabo babona ah sinjye wahera mukomere kandi witeka komeza abahiri.